u Rwanda rugizwe na secteurs zingahe? Sector 16 Imirenge 416 u Rwanda rugizwe n'intara ingahe? intara enye yongeyeho Kigali City. Umuyobozi w'intara y'Amajyaruguru yitwa nde? umuyobozi w'intara y'Amajyaruguru yitwa nde? w'intara umugore abo nibaje dansira turi kwibukamo dansira. Muri kwibukamo dansira. Umuyobozi w'akarere ka Musanze yitwa nde? Uwumuremyi Janine. Jeanette. Janine. Uwumuremyi Janine. Umuyobozi w'umurenge wa Muhoza yitwa? Umurenge w'Umuhoza. Umurenge. Umuyobozi. Yitwa Ndera. Yitwa Katwigendere. Manzi. Shaka mwarize neza. Bivuze ngo muravukana. Papa umwe mama. Bose usa na se ninde cyane? Ndebe sa nka papa. Impanga zibaho kubyo kabana bavuga barenze batatu. Ego kumana na bane baravuka. Bose nabumvisha bavuze ari n'icyenda. Mute ko muri batoya. Oya nyine nagusi abana. Icyenda bavutse mu kihe gihugu? Ntabwo nibuka gusa nyine narabyumvise kandi nanabisoma. Bazajya bareba kuri channel yitwa Iris Rwanda bakareba My Twins. Ni filime nziza igiye gusohoka irimo ubutumwa bwinshi cyane cyane ku bantu batagira ababyeyi. Nabashishikariza kuyireba. Alright, twongeye turamutse inshuti bakunzi ba Iris Rwanda TV aho muri hirya no hino mu gihugu amahoro y'Imana nabane namwe. Abakunda Ficus TV, abakunda Silent Killer, abakunda Ikiro cy'urukundo, abakunda Darkness of Christmas, abakunze cyangwa se muzakunda filime mugiye kubona My Twin. Ni filime cyashya. Bise ngo My Twin. Wenda baraza kudusobanurira impamvu bano bana bombi bahisemo kwactinga muri filime bise My Twin. Muraho neza? Yego. Ubwo bwinshi. Anyway, muraseka neza nk'abana bo mu kiburamwaka. Iki? Kiburamwaka? Mwavuga ni inzara. Anyway. Murashonje. Oya. Nanga bashonje. Wasanga no kwitonda. Wasanga no kwitonda cyane. Usanzwe witonda. Witwa nde? Nitwa Alice. Owe. Nyine nitwa Olive. Alice Olive niwe tugiye kuganira muri filime mukina mwitwa? Nitwa Berize. Njye nitwa Benita. Benita and Berry. Yes. Bahita murasa neza. Merci. Nongi. Merci. Niga mu wakangaye? Twiga mu wa gatandatu secondaire. Mwese se? Yego. Twese twiga mu wa gatandatu n'abasizi. Nase kuseka turabasiziye cyangwa finaliste. Uko wabivuga nuko sinzi. Uri mu finaliste? Yes. Buriyumva. Hano umuntu abageze akavango abandi bose bari ku kigo bari hasi yanjye nje mukuru. Yes. Nje ngibye. Weekend zikaba nyinshi. Zatari. Umwuka byaramye. Ufite imyaka ingahe? 18. Olive. Alice. Olive. 18. Nakiriye abana batoya cyane bashobora kuba bakiri kubere ubareba kuko baracyari inshuti ya Libu ushaka kubacokoza ahita n'ibibazo. Ntago ari ibyo mvuze. Nibyo. Umuntu ava muri Libu ryari? Arengeje 18.
18 wowe 18 nyine naho ngaho. Cameraman zingahe n'imyaka ingahe 21 kira ingahe bano bantu bose bize nimugoroba. Olivande Alice Benita and Berize mwinje mwisanze mu mwuga wa sinema mute? nuko twarabikunze cyane nyine twarebaga amafilime nyarwanda natwe turabikunda muri twebwe nyine twumva twabijyamo ko gutangira nyine kwimenyereza no kubikora. Nk'umunyeshuri uri mu mwaka urangiza mu wa gatandatu usoza amashuri yisumbuye ya segonderi ubona bitazabangamira imyigire yawe nuramuka winjiye muri filime neza? Oya ntabwo byabangamira kiretse byaterwa n'ukuntu umuntu abyitwaramo. ubundi ibintu ngomba kuba umwanya wabyo nyine. Mwe murumva muzabyitwaramo mute? Okay, nko mu gihe turimo kwiga ubwo nyine aba ari ukwiga ariko nka weekend igihe batubwira ko dushobora gukina twaba duhari nta kibazo. Dusanzwe tubona abanyempano benshi batandukanye y'abakinnyi b'umupira bakiga bakina, abaririmbyi bakiga bakina kandi byose bigakunda. Nireba ngo uzakoresha nka Oliver kugira ngo bashe ko kurava coming ugira amanota meza uba umukinnyi mwiza wa filime ugira audience managing audience bigufasha. Okay, ngiye ikintu nakora mu gihe icyo uzakora icyo nzakora icyo nzakora mu gihe ndimo kwiga igihe cy'amasomo ngomba kubereza umwanya nkabyiga neza noneho nyuma yaho ngafata n'umwanya wo kuba nasubiramo ukuntu nakwitoza mu gukina filime nabyo nkabihereza igihe nubwo byamfasha neza kugira ngo haba mu gukina naza gusubira inyuma cyangwa mu kwiga nabwo ugasanga nsubiye inyuma byose nkabihereza umwanya wabyo kandi nkabikurikirana neza. Waba warabitangiye kwitoza gukina filime? Yego naratangiye. Kangaruke kuri Alice cyangwa se ni Berize? Berize ubundi mu buzima busanzwe mpfaniki? Turi impanga baravukanye turi impanga. Turi impanga nk'abakundana nyine. Turakundana nta kibazo. Bongo iki? Turakundana. Ntabwo ndi kubyumva. Kubera iki sitari kubyumva? Niko biri. Uko uri kubyumva nuko ngo mukundana uruhe? urukundo bw'abana bavukana. Cyane byadangiye. Gato ninde gakuru ninde? Gato wanyu cyo mufite musaza wanyu ushobora kutara niwe mukuru cyangwa ni mwebwe? Niwe mukuru. Niwe gakuru. Agakurikiraho hajye waga twavuga kumidera. Benita ni ukurikiraho. Nuko wowe? Ni gatoya. Bivuze ngo mufite gato na gakuru. Alright. Gato na gakuru musaza wanyu ari hehe nguko mwamusize? Hari utuntu yagiyemo nawe. Ntabwo abashije kuba yaboneka. Iyi filime nawe azayigaragaramo? Yego. Ubundi mudusobanurire muri make ya filime yanyu yitwa ngo iki ishingiye kuki? Filime yacu yitwa My Twin. Ishingiye nyine ku nabwo ngukira bese ni nk'urukundo hagati y'abavukana mu buzima busanzwe. Yes, uti n'urukundo hagati y'abavukana mu buzima busanzwe. Ngewe nyisobanurirwa na director wanyu muri filime yambwiye ko ari filime ishingiye ku buzima bw'abana batatu bavukana baje kugira loss yo kubura ababyeyi. Nibyo? Nibyo. Yego nibyo. Kumutayibwa na gahinda. Mwari yakiriye. Yego twari kanyama ukakiyakiranye no kumira ariko bibaho. Ibyo nyine ushobora no kubivuga nyine ukumva nyine ni ibintu byabayeho nyine ntabwo byaha. Benita and Berize. Ni mu buzima busanzwe muvukana cyangwa mugiye kudukina filime ya nyayo? Ni mu buzima busanzwe muvukana cyane muri filime byose biravanze? Yamakuru nite nuko ngo byose biravanze nyine turavukana. Turi impanga.
impange zibaho kubyo kabona bavuga barenze batatu ego kumana na bane Bane baravuka baravuka. bose nabumvishe bavuze ari mubizi mute n'icyenda ko muri batoya oya nyine naguzi abana icyenda bavutse mu kihe gihugu ntabwo nibuka gusa nyine narabyumvise kandi nanabisoma ariko bane bavutse i Musanze hehe hari kuri hopitale abakobwa bangahe abahungu bangahe abahungu 2 n'abakobwa 2 bavuka i Musanze bavuka i Musanze rwose kandi mwe mwavukiye hehe natwe twavukiye i Musanze ari mwavukiye umusanzu twavukiye kuri hopitali kuri papa na mama cyane my godness biratangaje Alice Olive niyo mazina bakoresha mu buzima busanzwe Benita and Beatrice ni amazina yo muri filme aya mazina ubundi kwa ngo muyafate mwayahisemo mute amazina ya Benita Belize nyine kuba ko n'ubundi dusanzwe turi impanga kandi tukaba twari tugiye gukina filime turi impanga aya mazina yose aherwa na BBB filime yanyu ni mu filime nabonye trailer yayo imeze neza ese filime yanyu izanyuzwa kuri channel izatangira gusohoka ryari bambwiye ko ni mu gihe cy'icyumweru kimwe trailer banditseho ko mu cyumweru kimwe irajya hanze nkamwe mwebwe ubwanyu mwakiye muri iyi filime ni ikihe kintu cyabagoye ubwo mwari muri kuri set ikintu cyatugoye njye nkanjye ikintu cyangoye rero ntabwo nari menyereye abakinnyi turimo gukinana nyine kumenyerana bisanzwe nyine ntabwo sibyo twarakinye nyine kuko tutaramenyerana neza none ubu nta kibazo ni neza ubu ngubu amaze kumenyera maze kumenya kuza imbere ya mikoro imbere ya kamera ikibazo mu kuvana ubwoba n'isoni oya na sani dufite urebye nyine ubwo nyine ni akantu muri mwembi ninde uzi Miss Pamela Miss Pamela wamubonye ku mafoto amafoto ameze ute yapostinze yambaye anya nikamba nige Uruka kubona ko ifoto yaryari ifoto yafuye rukanye yaryari anubwo kimutora nyine bari kuri amara gutora umuntu barangiza nyine bakagenda bapostinga nta nubwo muzi ko bamutereye ivi unaga indera mutere n'imete amakuru mushaka kuba muyafite bamutereye ivi ninde wifuza kumera nkawe nawe gute subwa kuba nawe yaba Miss Rwanda shaka kuba Miss nakazatera ivi n'umusitari twese turabyifuza oye oya njye ndabyifuza urabona nyine aho kuskuru wa feke reba nyine kuba umusitari nka Debeni bwose yaremye gusa wowe urumva ntabwo byari byiza byaterwa n'uwarebe umusitari se ubona bisinze ubona nyine umusitari nyine kuvuga ngo ndashaka kuzatererwa ivi n'umusitari nyine ngiye mbabona nazi uwo ari we wese kuba nyine nta mukunzi ntabyo kuba umusitari ashobora kuba ari umusitari cyangwa se utari we upfa kuba wagize ute nta mukunzi nyine njye nta mukunzi nyine no kana kari romantike kandi kakiri gato ntabwo rero abijyamo atasanga akunda niyo mpamvu yego subizi sinakareka nta mwanya nta n'umwanya nabibonera kandi se aha nko mubitubwire aramufite none kumuhisha oya nawe inshuti zisanzwe mwese ubwo ushobora kuba ndi kuvugana n'uyu nguyu n'undi mbese nkavugana n'abantu benshi batandukanye ariko nta n'umwe nta mufiyanse ufite nta n'ubwo nanabitekereza mbona ari inshuti zisanzwe nyine gutyo gusa alright turacyari kumwe na Susa Garden Restaurant bafite amacumbi meza bafite amashambure meza bafite restaurant nziza bafite jardin nziza yo gukoreramo ubukwe basange ubagane mu Kizungu hepfo gato hafi na Susa kugira ngo ugubwe neza turi kumwe na Urugano Virunga Paris nabo basange bafite apartment nziza yo kuraramo waba ufite ubukwe naho kuruhukira mu kwezi kwa buki naho bagufata neza dufite Lipia Restaurant dufite mu makeup mwiza makeup artist bamwita
Shakira. Aha. Yes, niyo wakoze kuri aba bakobwa uko muri kubona basa izo ngoye ni izanyu. Ni izacu. Mwasize ibiki? Makeup. Yamenwa ni yanyu. Ntuzabona ni madikana. Ni yacu. Ntuzabona Nyine yongereho makeup. Ubundi se muyongera kugira ngo bigende ute? Kugira ngo umuntu amere neza nyine. Tugaragare neza, dusa neza. Mu buzima busanzwe ko Imana yabaremye ntabwo baba muri beza. Oya, tuba turi beza ubwo nyine no kunganirana. Ibintu byose biruzuzanya. Alright, ukeneye kugira ugaragare neza muri rubanda, muri societe turimo. Gana Shakira makeup artist. Numwe mu bantu bakorera mu karere ka Musanze, waba ufite ubukwe, waba ufite buri kimwe cyose gishoboka, aragusiga ebana. Utambuka uvuga ngo wow, so beautiful. Igikara arabasiga bakabinzobe. Nayo inzobe se yisiga ko mushaka muri ibikara. Turi imibiri yombi ntabwo turi ibikara da. Muri mwe ninde wifuza kuzashara tatuwaje? Urabyifuza ra? Wapi ntabwo mbyifuza. Bivuze ngo mwifuza ibintu bimwe kuko muvukana. Tatuwaje ntabwo ari nziza. Rwose mwifuza abagabo bamwe? Bamwe? Hari abagabo bamwe se gute? B'impanga nyine. Impanga? Byaterwa na none. Niki? N'amarangamutima. Yanjye. Y'umuntu. Bashobora kuba ari impanga, wenda hakabamo umwe nkundamo cyangwa se akankunda ariko ubwo atamwishimiye. Alright, aba bana biga mu wa gatandatu w'amashuri yisumbuye ya secondaire. Baravukana, bahuriye muri filime, bavukana n'abana batatu kandi bose bahuriye muri filime imwe. Ni filime bagiye gutangira gusohoka mu minsi iri imbere. Ishingiye ku buzima bw'abana b'impanga, uburyo baba bakundana n'uburyo bahoramo n'ibirushya byinshi ariko bakihangana bakabivamo. Ese koko mwebwe muduteze amatwi muri kutureba, murabona aba bana basa? Iyo mwirebye mubona musa? Turasa. Turasa. Murasa? Turasa nyine nuko umuntu atireba wese, ubu ntabwo ndi kureba mu maso. Ahubwo nawe turebere. Gusa nyine abandi batubwira ko dusa. Gusa nanjye nzi ko nsa nawe. Ndabona mudasa. Wasanga urwaye amaso. Ubwo nyine hari abantu bavukana, wenda bakaba basa nk'igice kimwe ahandi badasa. Cyangwa bakaba bafite ikintu gihuriyeho ariko nyine kuko bavukana. Bivuze ngo muravukana. Byatari. Papa umwe mama umwe. Bose usa na se ninde cyane? Njye bisa nka papa. Bisa nka papa. Kuba tabambika ibintu bisase kandi muvukana. Ibintu bisase? Ntabwo bikigezweho. Alright, ku myaka yawe Oliva, hari umusore wari kuvuga ngo ndagukunda? Yego. Yego. Umwe? Oya. Ni benshi? Oya, baringaniye. Baringaniye. Ku myaka yawe hari umugabo wakubwira ko agukunda? Oya. Ntawe pe. Usibye nyine kumbwira ntabwo byandimo gukina filime, akambwira nyine ngankunda kuko naba nzimo gukina. Ibyo barabimbwira. Ariko nyine kumbwira ngo barankunda nyine naho. Ase wumva yabikubwira gute? Nyine ari ku myaka yawe hari umusore wakubwira ngo barabusaba urukundo? Bahari. Abangahe? Ntabwo nibuka umubare. Muri mwembi ko muvukana indi munyagikundiro cyane? Munyagikundiro cyane. Twese dufite amaraso amwe. Twese turi bamwe pe. Nta musaza urakubwira ko agukunda cyangwa umupapa? Kare gusa ubwo naba muri ihena. Kandi niyo yaba aje kare nta sinzi. Wamuha ikihe gisubizo? Ntamubwira ko bidashoboka. Hari abantu benshi bakunda gushuka abana b'abakobwa bangana namwe.
igisubizo mu bahereza kiba ari iki? igisubizo ni ukubahakanira. ni oya yihuse. ntabyo kuba ati nzabitekereza wapi, nzabitekereza izana yewe. uwo mungana uwo tugarana nawe nabwira wapi, ntabwo nabijyamo, nta gitekerezo cyane. nta n'umwe uremerera ku myaka yawe? reka uri nibyo? Yego nibyo. kandi yabyemeye ngo wowe ngo hari uwo ufite Nyine ariko Riva aramufite. Yego. ntawe nzi, nawe yari yambwira gusa nyine uramufite ra gasaba byo bebe. nawe yari yambwira reka ntafite. ndashaka ko murarikira abakunzi banyu filime awa My Twin igiye gusohoka mu minsi iri imbere. twabonye trailer imeze neza, amashusho meza, amafoto meza, mugaragara neza, murasa neza. mushishikariza abakunzi banyu iyi filime. Okay, nk'abantu bazayireba cyangwa nyine baba duteze amatwi nyine bifuza kuzareba filime tuzakina, bazayirebe kuko izaba ari nziza cyane, kuko tuzaba turimo gutangamo n'inyigisho z'ukuntu igihe umuntu agize ikibazo ukuntu agomba kwitwara. rero nabashishikariza nyine kutureba, bagakora subscribe, bagakora na share, gutanga na like, byose abikeneye kugira bakomeze kudushyigikira. nanjye niko mbyumva, gusa nyine bazajya bareba kuri channel yitwa Iris Rwanda, bakareba My Twins. ni filime nziza igiye gusohoka, irimo ubutumwa bwinshi cyane cyane ku bantu batagira ababyeyi. nabashishikariza kuyireba kuko ibigisha, harimo urukundo rwinshi ndetse n'ibindi bintu biba biri sociable cyane, babyigiramo cyane. murumva sosiyete mwiteze ko izabakira ite? ariko izatwakira neza, kubera ko nyine tuzabakenera, bazabikunda kandi bizabashimisha. Arise, ku myaka yawe mikeya uramutse utwaye ukiri mineri, ukiri hasi ku myaka yawe, wabyitwara mute? ndamutse ariko ntabwo bizabaho. gusa nyine hagize nyine ubwo byaba sinzi ari satani, ariko bibaye nyine nakwiyakira. ugakora iki? nakwiyakira, nkarira umwana wanjye, byo kuyikuramo reka ntabwo nakura umwana wanjye. gusa nyine biramutse bibaye nubwo bitazabaho, nakwiyakira nta kindi. bari wakora iki? ngewe icyo nakora ari ukuntu nyine umuntu usanga ari nk'umusaza uba waraguteye nk'iyo nda ugasanga arakwihakanye. ngewe ikintu nakora namujyana kuri RIB. ariko umwana wanjye nyine namureka, nyine nabyara nkamurera, ariko nyine uwaba waranteye inda icyo nakora namutanga bakamufunga. biragaragara ko mukiri batoya, mutaragera igihe cyo gukura amafaranga. utuntu mwambaye ku tuboko, ku maboko, nutwo mwasabye amafaranga, mwasabye ababyeyi banyu cyane abantu batubaguriye? ntabwo ari abantu batuguriye, na umusaza wacu batuduhaye impanga yacu. yose igeze igihe cyo gukura amafaranga. nose urabona tutameze kimwe nyine. abahungu n'abakobwa baba batandukanye cyane. nuko ari umuhungu gusa bamubaza nyine, ntabwo nose uba yakuye he? nose ubu ngubu turi kumwe, sinzi ahantu yagiye pe. wenda aho yagiye igihe yaba yagiye. twebwe twabonye reka twinjire mu bumenyi rusange. u Rwanda rugizwe n'uturere tungahe? 30. u Rwanda rugizwe na segiteri zingahe? Sector 16. imirenge 416. u Rwanda rugizwe n'intara ingahe? intara enye hiyongeyeho Kigali City. umuyobozi w'intara y'amajyaruguru yitwa nde? umuyobozi w'intara y'amajyaruguru yitwa nde? w'intara ntabwo nibagiwe. Dansira turi kwibukamo Dansira. murikibukamo Dansira. umuyobozi w'akarere ka Musanze yitwa nde? Ahumuremye Janine.
si Janine Jeannette Janine Mm. Uwumuremyi Janine Mm. we umuyobozi w'umurenge wa Muhoza yitwa umurenge w'Umuhoza umurenge umuyobozi yitwa Ndera ndibagiwe yitwa katwigendere Manzi ushobora kuba mwarize neza minisita wa edikasiyo bamwita nde? shobora baba bahinduranya se Mm. uramuzira Ella. aramuzi ntabwo nyaruka Mm. baramuhinduye ariko Mm. ntabwo iyo bavuze ngo Rwanda is a landlocked country baba bavuze iki? Rwanda rudafashe Rwanda? ku nyanja Landlocked country. u Rwanda nyine ni igihugu kidakoze ku nyanja Mm. Miss Rwanda 2021 yitwa nde? 2021 Mm. oya ntabwo muzi oya Miss Rwanda 2023 yitwa nde? 23 ntabwo ntabwo turagera icyo gihe Mm. Aracyari Hari wifuza kare. kuzaba umwe muri mwe? reka Mubona mwamubura iki? ntacyo tubura ariko nyine ntabwo ahubwo binabaye ntacyo byaba bitwaye Mm. turaje Mukurikirana amakuru y'abahanzi? amakuru y'abahanzi ni gakeya gakeya Mukurikirana amakuru y'ibyamamare bya filime nyarwanda? Aho umusaza wanyu mwamusize? none se Abantu mukana muri batatu kuri umusaza wanyu mwamutaye? Mm? none se nyine Namutaye he? nyine hari yatubwiye ko hari ahantu agiye hari gahunda afite niyo mpamvu atigeze aboneka Mm. ni gahunda ye bwite Mhm. Gahunda ye bwite. yego Atababwiye. ubwo nyine arisobanura nataha nawe ariko arabizi nyine byashoboka umunsi ni ku cyumweru ajya bajyana no gusenga nabamenye Mm. Ari mwe ko muri babiri. Ninde wakanguriye ndi kwinjira muri sinema nyarwanda? akanguriye undi naramukanguriye nyine nabimubwiye nsanga nawe yarabikunda kuba kurangira ari mbikunda babirahuye gutya. Ni gute mutekereza igihe muzaba mumaze kugafatisha mu gihugu? Biba bigoye cyane kubona management ya audience, abantu benshi birabavuna umuntu amaze kumenyekana. Rimwe na rimwe biragorana kugira ngo yamaze kumusitara utambuka abantu bakavuga ngo turakuzi twakonye muri filime. Iki kintu ntabwo kizabangamira kigatuma mugira ubwibone bwo mu mutima n'ubwo hanze y'umutima. Oya ntabwo byatubangamira. N'ubundi iyo umuntu asanzwe deja n'igihe umuntu ashobora kwirata, mbese nyine nka gutyo ukaba wumva ko waba ukina muri Iris Rwanda ukaba watangira nyine kwirata, ariko nyine ubundi umuntu yirata asanzwe yirata, ariko ubundi iyo usanzwe nyine nta kibazo ubifata nyine nk'ibisanzwe nyine kugira ngo n'abandi nyine ujye babera intangarugero. Mubona umuyoboro wa Iris Rwanda ari umuyoboro ushobora kuzabageza ku rwego mwifuza kugeraho? Yego. Katugane ku musozo, hari icyo mwaba mwaje mutekereza mushaka kubwira abakunzi banyu bababonye ubwa mbere bagiye kubona ubwa kabiri, mukamwa kibasangiza mukaba muti wenda reka tubasangize ubutumwa bwari buri ku mutima wacu? ikintu nge nababwira niba umuntu afite impano bajye bagerageza kumushyigikira cyane. Hari abana usanga iwabo nyine bafite impano pe, ugasanga umwana afite impano yo kuririmba ariko nashyigikirwa n'ababyeyi cyangwa se abandi bantu bamuri iruhande. Ikintu nababwira ni ugushyigikira umwana wese ufite impano, kumushyigikira nyine bakabona nyine iyo umwana nyine abona nyine afite abantu bamushyigikira cyane, icyo gihe nawe nyine yiyumvamo nyine ko ashoboye agatangira kugaragaza impano ze cyane. Cyane cyane ni nk'abantu nyine nk'abanyeshuri bagenzi banjye bafite nk'impano, ushobora kuba ufite impano yo kuririmba, yo gukina cyangwa se y'umupira. Mu kigo haba ibintu byinshi bitandukanye nka Media Club, bazajya bajyamo bakitoza nyine mbese bakabanza bakagerageza impano yabo mu kigo. Mbese undi ukora ibintu
mbese ukora ibintu bikuri iruhande, mbese uhera iruhande ku byo ufite mbere yuko ugera hejuru. uri umwe mu bantu bagaragaye muri filime naje kubona bigaragara ko ari mu kabyiniro bisa nkaho uri kubyina. Ntabwo nza kuvuga iyo filime iyo ariyo. Hari ahantu hatinze wari gutanga iyo message. Yari comedy. Yari comedy. Ukaba uri gutanga iyo message. Nyine twari kwifatanyije nyine n'inshuti yacu yagize birthday. Mbese ni urukundo navuga. Ndacyari kumwe na Belize na Benita, abana batoya binjiye mu mwuga wa sinema. Umusaza wanyu kina yitwa nde? Niba mubyibuka? Kinayitwa Blaise. Yes. Benita, Blaise and Belize baravukana mu buzima busanzwe, binjiye muri sinema ari abana batatu bavukana kandi bafite gahunda bashigikire. Wabemera kubambika waba ari umugisha, wabemera kubasiga makeup waba ari umugisha, wabemera kwa amavuta yo kwisiga byaba ari umugisha, wabemera kwishura amakayi byaba ari umugisha, wabemera kwishura ishuri byaba ari umugisha, kuko ni bamwe mu bana bafite impano. Mufata Utevestine na Dorcas bize ku kigo kimwe n'icyo mwizeho, ariko ubu ngubu bakaba bamaze kugera ku ntera iri hejuru yo muriho. Barabona tubabonera kuko ari bajya batubera intangarugero, kuko niba ari umuntu twabonaga mu kigo nyine, gusa n'abakunda kuririmba cyane. Rero kuba barabikunze bigatuma bagira aho bava akagira aho basha kugera, twarabikunze ariko twifuza yuko ari twagera aho tuva twabasha kujya n'aho tugera. Twarabikunze cyane. Alright. Dushimira abantu baduteze amatwi kuri Iris Rwanda TV, abaduteze amatwi kuri Ficus TV, abadukurikirana kuri social media platform zacu kuri Instagram, Facebook n'ibindi bitangazamakuru bitandukanye, platform dukoresha yaba status ya WhatsApp aho dusharinga individuellement, aho muri mu bihugu bitandukanye. Aba bana bashigikire ni bamwe mu ndetse nabo. Ciao ciao, amahoro y'Imana nabane namwe. Murakoze cyane.